Ubushomeri ko bumeranye buriya ndagira indazi n'injyana hari rubine ndenzeho amazi ndabaho. Ariko mana akamu nkubitanye n'umukobwa nkamuhaho. Biryoshye bityo. Numva nasubira nkagura nanjye. Zisigaye uryana mu muhanda? Cyabyihoreye. Ego mama. Aha. Iyo ni inzara gusa se. Nese ubwo basi. Nawe nguheho. Hano kuri kwima. Mwana yanjye ninjye wabyaye ko. Mu muhanda se ngiye buriya ntureba. Namaze kukubona ngo ndagukunze. Nese wambuza kurya. Umugabo nuwa umugabo nuwariye. Ego mana. Sono rinini. Umukobwa nuwariye. Iyo kungura icyayi nyweshe nge ntabwo ngira ngo iki kibuno cyaza utaye. Mwana yanjye ninjye wabyaye ko. Ishura rinini. Aya tugere ryo kumana akajimbye sinzi. Uzazubura kurya nk'akazi kawe. Nzajya ndya ariko nta n'ikintu cyo kunywa. Ngenda gukunda nuko kwima. Ese kuba ukunda bivuze ego kugira ngo tujye byuze. Waze wihanganira ubukene bw'umuntu. Nyine uya karindazi warangiza ukarenzaho amazi ukabaho. Arese basi. Icyambere nuko icyambere ni urukundo. Nyine amazi ari hehe? Ese nunkunda sheri. Nyine ndagukunda ariko murana. Oya ni ukuri kwima ngenda gukunda. Ni ukuri kwima. Oya tujye. Nge nakwemera nkaburara nkajya Mwana yanjye ninjye wabyaye ko. Kungurira amazi. Ubwo utabona kugura. Oya ni ukuri kwima reka nkubwiye n'akandi kantu naguteguriye. Urakazi? Oya ntako. Sheri ndagukunda ni ukuri kwima. Nagaki. Ugira ngo uzaza urya amandazi. Amandazi ni ayanjye. We dore akantu kawe. Urakazi se? Oya ntako nzi. Nakamenya gute se? Oya. Aho wenyine. Wasanga dufite ubwonko gapfundure. Umva. Gapfundure umva uburyohe buba burimo. Nkunda kuntu uzi ubwenge. Baciye umugani ngo ntukarire bombo iri mu ishashi. Mwana yanjye ninjye wabyaye ko. Unyungute. Uzi nta wundi muntu ndamenyana nawe ufite ubwenge nk'ubwawe. Uzi gutanga ibyo ni ibyanjye. Nta kibazo wewe nk'umuntu w'umugabo ushaka kugira imbaraga. Kugira ngo uzazane amatayi. Ako ni akawe. Kanyungute wumve. Mwana yanjye ninjye wabyaye ko. Wumva uburyohe burimo. Urabona ngenzi nubwo ndi umukene. Kararyoshye. Ni wowe muntu uzi ubwenge tuziranye. Nturabiyibombo iruta isahani ya kawunga. Kawunga ntabwo iryoha kimwe nk'iyibombo. Ni ukuri ibombo iraryoha. Ugomba kuzaza urya utuntu dukeya tudatwara amafaranga menshi. Nkarenzaho akabombo. Akabombo. Ubu se buri munsi uzajya ikanzanira? Oya ndayikwemera ahubwo ngiye no kuza kugura ipaki yayo. Iyo sheri. Ni cyangwa kurandira rwose aragura. Makabizo. Mwana yanjye ninjye wabyaye ko. Uzi ibintu. Uzagira abandi uha akabizo. Oya nta wundi ntabwo. Ariko ubundi wanyunguza inyunguta kanyunguta ukayeke mu kanwa wumve. Urumva uburyohe burimo? Ni ubwa mbere nyirerega niyo mpamvu muri kubibona. Karindazi n'akange rero. Ni wowe ukeneye kugira imbaraga ariko umaze no kuba umuboga. Ego mwana yawe. Ego amandazi. It was at this moment he knew. Mureke sibyo? Kugenda. Kwa nakwe hano hirya kugira ngo nze mbone amafaranga yo kugura irindazi. Harya ukora ikiyede? Ndi umukene. Ntabwo ugicunga izamu hahandi? Izamusha baranyirukanye. Ako rero nawe bansunaniranye. Gute se bakwirukanye? Baranyibye. Bibye parabuze y'umutwe y'abandi bari bafunze aho. Nese bakwibye wagiye wari uri kureba iki? Nge mba mbona ubwenge bwawe n'igihe waba bwanagiye. Aho ubwenge ndabufite mwana. Ubu ufite se gute? Mfite amandazi, mfite bombo nguhaye. Mana yanjye, njye wabyaye koko. Ariko se telefone igihe nakubwira ko bayibye ntabwo bizi. Njye ariko ntabwo uzambabere sinzongeye kumva umwango. Mbese ubwo nzakubona ntishusho. Ese umuntu w'umugabo ubwo urya amandazi indi ikagera iri ubundi ukibagirwa ko uri gucunga imodoka n'ibindi. Ese nturaswapisha? Ntabwo ndaswapisha. Ngaho mama amafaranga byibuze ngo 500 se guswapisha. 500. Ndeka nyaguhe njyewe bambwira nomero, we mbwira nomero. Nyandike mukanda kohereza amafaranga 500, ariko se nayakohereza gute nta telefone? Reba mu mufuka nta kibazo n'ubundi nzi ko uri umukire se cyangwa se umenye ikarita ngende gukoza ku cyuma siko numva bavugana. Reka nguhe 500 uza guswapisha, sibyo? Ubwo nizere ko inomero y'umugaraza kuba iriho. Iyi nimugoroba irabiriho. Mbwira nomero 0 0 7 8 8 1 10 1 10 0 7 0 7 5. Sheri, naho ubundi ugende uhita ukora swap aka kanya. Umva ndayikora nta kibazo. Nizere ko icyiciro cya MTN hano hafi. Umva ni hano hirya. Ndaza kuguhamagara nimugoroba. Umva mpamagara nta kibazo rwose. Ndagukubita indi bombo nimugoroba. Abizi ndi umukene. Nuko aya ndabizi uzi no gutanga keya. It was at this moment he knew. Ubuganza bwa ruguru. Mu Buganza. Ariko papa se wundi wowe. Ase fata ukomeje. Kagabo. Kanda bukeya ntabwo maze. Yesu urafondekana. Umake uraho. Ngo ndi? Ase kusuza unyishishe ibyo byawe. Uyu munsi kwishisha ariko nta kibazo. Ariko muzacigatiye. Cigateye se si sheri wanjye. Ashirira amenyo. Yesu muziranye. Ako se uyu nguyu njye sinzi ikibazo agira mu mutwe ahora apfuhira se umugabo wanjye sinzi cyane sinzi. Ubundi ifuni uhure nayo. Ifuni? Iyi funi uhure nayo. Njye se urikubona reba we reba yama. Acha nawe tugufashe. Ndabona umaze kabiri utarya kirakomezanya na n'indazi. Nabyo se byaba birimo byo kukubita. Reka nkubwize ukuri. Mama keka nkubwize. Ubaha inshuti yanjye. Iyi ni inshuti yanjye. Dore zigora igikuri cyawe. Oya mbabarira. Akira rata sheri. Ashirira amenyo. Agahinda kazakwica. Keya azi gutanga. Weho umugabo ngaho ugasa nkaho bari kuvira mu. Uzakomera ushinyike amenyo yewe. Kuki cyawe? Kugenda. Kuki cyawe? Ubengo na tuzajya bikeya turyame kare di. Bike mufite se? Zunguza utuvutu twawurenga. Reba ubwanwa wajya n'ubwisiha. Kugenda. Ubwisiha. Wajya n'isiha rusahuzi. N'isirehe. Arewe. Kakwica. Wajya n'intozi ziri ku kagute muri Nyabarongo. Kugenda. Ndakubonye ntumbonye. Zunguza utubuno. Ese ubundi ko agenda utari umugabo wanjye afite ikihe kibazo? Umugabo we. Umukagi. Sawa. Jyana bundo yawe. Sheri. Wimukomeza yanakwica ngo dukomeza hano dusubiraho. Uzabanda neza. Kirobye byinshi urabona ibuno. Tuzarya amandazi tubeho. Ongera ushuneho. Agahinda kamwica. Ufite iki se wa muginga? Ni ukuba biyambitse neza gusa bari mu muhanda. Uriya rero iyo mbonanye n'umuntu ahita afuha agata umutwe kandi sinkundana nawe si umugabo wanjye. Hari ubwo ari umugabo wawe? Ntabwo ari umugabo wawe. Ese ko wumva kwita ngo mama ka ni ukugusebye se ngo mama Keza mama Keza gute se? Nyine impamvu nyita mama Keza hari umwana ni wa murumuna wanjye nyine twari turi kumwe. Arambaza ngo yitwa nde nawe yitwa Keza. Ubwo nyine kumwiyama ntabwo ko atazaneta mu bwako ari umwana wawe. Nubwo yambaye neza uzarya bombo urya amandazi ubeho neza. Nzaba neza. Tuzabana mu bukene bwacu. Ndabyizeye rata. Twigendere.